Mujuri jeki nyatwa originari siri mu trip wawe na Betway. Nago nagari nago navuga ngo ngo niwongo ngo irubafungo niwongo twusunje Kenya Trap. Kenya Trap ni family nuko twese turaba twese twarakoze twatangiye dukora umuseke turi kugerageza ku amazina yacu kuba yagera on top izina Kenya Trap. Dushimira Imana yaradufashije ubu turabikora ubu ngubu Kenya Trap twese tuba dufite inshingano stable. Yeah, angaha ya yari road show ya nyuma yo muri MTN Watch Musica Festival. Angaha nagombaga kuba ndi kumwe n'abasirikare banjye abavandimwe banjye izindi ntabwo twabashije kujyanamo ariko hari yose umwe yagaragayemo ico hariyo igice ntabwo yagaragayemo ariko nuko nawe buri wese aba afite ibintu ari gutungana album ari gutunganya imiziki cyo nuko yeah angaha twagombaga gucakirana kabisa. Mbere na mbere Bushari najya nkubaze umuntu wakwambitse kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa nyuma wa munani kuko imyambaro yawe yaritangaje kugeza kuri finali. Bamwita Elisen umuhungu wanjye wani Gisenyi nagaruba nyambitse gusa mu mujeno wanjye twatangiranye niwe mujeno nyawe usanzwe nyambika mu buzima bwanjye busanzwe. Betway ntabwo watumiwe mu ibitaramo ntabwo wakozemo ariko kuza gusupporting umuvandimwe Bushari bisobanuye iki kuri wowe? Bushari kumusupportinga ni kimwe no gusupportinga Slum. Iyi konseri dusanze turi mu bihe byiza byo gushima Imana tugomba kubishimira na mubosi wacu kuba nawe abari kuri uru rwego rwo kuba ari hano hantu twebwe turabikunda byatari abatubereye hari igihe rero twagombaga kubimwereka akabimenya ko abatubereye neza cyane. Slum Trip ni show ya kabiri ubundi bari batubwiye ko izisigaye zose uzazikubita wahise uburamwo babibabwiye ndi kubatunganyiriza album iri hafi gusohoka. So nibyo bintu nari ndimo kandi kuri inshuro nagombaga kuba mpari by'umwihariko n'umuvandimwe twese twagombaga kubirangiza neza kuko nawe yabitangije neza. Ni wowe utatubeshya ku iyi nshuro Kenya Trap original none ni groupe cyangwa muragomeza gukora nka gang? Kenya Trap ni umuryango. Kenya Trap ntabwo ari groupe kuko groupe buriya nyeka ko ari abantu bakora buri munsi bahora bakorana ibintu byose bakabihuriramo no groupe twagiye tumenya zabo zo abandi bahanzi batubanjije twebwe turi family turi family turi gang dushyira imbere izina Kenya Trap kurusha uko twabyita groupe. Hanyuma Betway, Bushari, Slim Drip nagira ngo mbabaze umukurikizi uko mwageze ku stage muri batatu mwabonye na Adeline murimo abanyarwanda none ubu ngubu kaduhera rukuru wari umwe w'ikibazo Adeline murimo abanyarwanda ukurikije uko abantu bakiri Adeline abanyarwanda twabaza twaravutse Imana ikiduha Imana twari tubari mideni ubu wasanga ryari kubye ariko ku Rwanda iruhande iyo umuntu atangiye gutya aba agomba no kurangiza gutya nyine Adeline biragenda rivamo. Bosha yaba usanga nabyo Deni du njewe iryo mbona Deni dufite basonje bayisiwe bakomeze bakunde Kenya Trap. Yeah nabundi basonje bayisiwe kuko Deni tuhora turi barimo kuko naba boss bacu. Niyo mpamvu duhari kandi turi no kubategurira n'ibindi bigomba gutuma duhari cyane kurenza uko babyifuza. Ubushize dusoza rero ubushize ari watubwiye ngo nturi Chris Brown nurindukenera ababyinnyi ariko uyu munsi twababonye wahindukiye ku ijambo bimwe wabigendanije ntabwo nabyita ngo ni ababyinnyi cyangwa ngo iki kuko unarebye neza ubu ibintu bakoraga byari ibintu nyine nanjye mbanje gukora ni siporo tuba turi muri siporo. Reka tuzaze ku kino kibazo mbaza ngo guhera ku munsi wa mbere tugeze ku munsi wa munani ibitaramo birarangiye bizenguruka igihugu Bushari ni iye nyungu wakuye muri bino bitaramo yaba mu buryo bufatika ndetse no mu buryo bw'amarangamutima? Inyungu ni uko nahuye n'ababosi banjye abafana banjye inyungu hari intara nyinshi nagiyemo aribwo bwa mbere nari ngiyemo. Yeah izo nyungu murakoze cyane ubutumwa twabikomojeho ni show wabonye gutanya umunabijyanane ibi bitaramo muri rusange urugendo rwa rwo wari ubonye gute bo abanyarubavu dusanga tubizi ko ari abatwitse cyane n'ubu batwitse
ariko sinzi ikintu babaye mu ntangiriro nabonaga bashaje ariko mwo ukuntu dusoje byari sawa cyane ngenda bikunze kabisa ndabashimiye mbivanye ku mutima kandi urugendo ruracyakomeje ni byinshi bahishiwe ya coming ibi bitaramo wabibonye gute muri rusange na ibinara zose imijyi 8 byari bitaramo bimeze gute sha ni bitaramo byiza ni bitaramo byabashije kudufasha kugera ku bakunzi bacu no kumenya uburyo babitekereza nk'ubu hari ibyo mba nigiye angaha ngomba kuzakosora kubera ko urugendo ruracyarurerure nge ni bitaramo byangishije ku giti cyanjye ariko ndakeka nabagenzi banjye ruko kuko ni urukundo twagiye tugaragarizwa tu hari n'indirimbo tutaherukaga duherukayo turi gukigikira umusaza nabivuze ariko ubu ngubu tubonye akanya ko kuririmba ibintu byacu byose tukamenya n'uburyo babitekereza nyama kandi sora kuva ku gitaramo cy'ambere iki ni cy'amunari nacyo cyanyuma cyo kuzenga ruka igihugu ibyo bitaramo kubijyanye na Kenny Sol inyungu bijyanye n'amaranga mutima ndetse n'abafana biwe ndetse n'ibijyanye n'ibifatika nizi ufite nyurwa n'ubusa shaho nyurwa n'ubusa ku buryo nyine urukundo wabanyeretse wabarengereye kubyiyumvira byanjye njye mba nanyuzwe cyane kabisa kuko ni ubwa mbere ngenje mu iwacu na muzika festival kandi ni ibintu ngewe bimfunguriye amarembo binyeretse ko ibintu byacu bishoboka binyeretse ko nanjye nabyuka nkifatanya na Bushari nkifatanya na Cuno Kizigenza nkifatanya na Riderman n'abandi bose tugakora ikintu tukazenguruka igihugu kandi abantu bacu bakitabira Bushari yagwamagaye kuri stage unazaho kumusupportinga kandi aho mwaki hose ni mu ndirimbo yari ikoze ariko nubaza kumusupportinga byatewe n'iki na munsi hano bo ni ngenge wabimusabye uko nge nabishakaga kamwe n'indirimbo tutigeze duhuriraho kuri uyimbi turi benshi kuruhimba iri kuri stage urumva ntago tugiye duhura n'abantu bacu ngo twumve ukuntu bayitekereza kandi murabizi ko ari indirimbo yabaye indirimbo nini turashimira abantu bayigizemo uruhare kandi n'ibi bintu bituma tunakonektinga we have love for each other turakundana na mutima mubi ngomba kuza kuri stage nkamushyigikira nkajya ku ya Juno nkajya ku yande tugakubita ari kintu mvuze ngo batangiye badashyushye ariko basoje bashyushye ariko ni ibintu twagiye tubona ahantu hose outro yawe ewana navuga ko ariyo ya mbere muri izi festival zose niriye banga ariko na stage yawe muri rusange ni stage ubona ko ifite umwihariko uburyo uganira n'abafana tubwire stage ni witegura ute ariko natubwire kuri ya outro yawe nino ndirimbo waso muri rusange ibanga nari ndi symphony kubera kandi iyo twakoranye hano ni creating nyine ikatumenyera uburyo umuntu agomba kwinjira kuri stage nabo niko kazi kabo natwe dusharinga ibitekerezo ariko nyine bitavanye ibyabo kuko nibo bakora ako kazi nge rero ndarepeta nk'abandi bantu bose nkagerageza no gukora akantu ka innovation cyangwa nkagerageza uko nshoboye tuba twagerageza uko dushoboye kabisa rero iyo mubibonye kuriya mukanabishima ni mwebwe ba bosi bacu nanjye mba nishimye ariko nta rindi banga rikabije just practice kabisa ubavuye bayemo ubavuye bayemo ubavuye bayemo ubavuye bayemo ino show kose zingana y'icuru munani zose igiye kwigiramo ngiye kwigiramo ngomba gukaza imyitozo kubera ko murana ku rugamba rutoroshye ubuse tugize noneho 20 nigiyemo ko ngomba gukora practice kandi buri munsi nkaba ndirete yego rubavuye bayemo usa nkaho ukora karaoke cyangwa se igisope muri make aka kanya utaramiye mu gitaramo kinini cyane uri gusigiye iki ku mutima nka Kenny Sol uranga nkunyesha nagiye mbigarukaho rubavura nayibayemo shaho nayibayemo nagiye nkoramo za karaoke abanzi muri rubavu barabizi za trobe ni henshi ntago nkamamaje ariko barafunze urumva zari to Paris ahantu henshi cyane nakoreye n'amakwe hano nyine mafata nko mu rugo ko nabanje cyane ahantu iyo abaye imyaka 3 ari iwanyu tu rero njyewe bisaba ni kikwagaruka muri icyamamare none cyaravuze ni imana kubera ko n'ubushize emiwe twari turi kumwe twagiye duca mu ntara zose ndi kumwe na The Ben urabyibuka ashize nk'imyaka nk'ine niba atari itanu twagiye tuzenguruka na ba Ben turi ku banking aba The Ben ariko noneho twaje nka Kenny Sol buse murumva mwe gatari ishimwe ry'imana ni ishimwe ryiza kandi yerekeza ku bintu byiza biri imbere urakoze cyane abasaza niho banyishyiriyeho nyine abanyagisenga babonye gute sha na bakunda umuziki cyane ko bakunda kubyina ngira ngo abari bari hano babibonye ko bahamagaye ngo Titi Brown kuko n'ubundi ndabyina ubona nyine ahantu hose bavugije induru bigaragara ko danse hari urwego imaze kugeraho
Yego. Titi uburi kumwe nabandi bantu benshi ariko akenshi tuvuga Titi Brown. Ni itsinda Titi Brown washinze itsinda Titi Brown cyangwa uzo wenyine ubwiza n'abapa. Yego, nuko uvuga urumva ngiye bamamagara nkanje nkuko mubona Shiri Silver bamamagara muri za chogam za hehe akaza nyina gakoresha agakorana na timu y'ababyinyi. So nuko bangiye we ndi brand. So yo bubu amamagaya maya kazi nange makazi abandi babyinyi kugira ngo dukomeze gutezanya imbere nk'ababyinyi. Ariko ngiye ni nkora ku giti cyanje nta group mfite. Mfite timu y'ababyinyi aho. Reka iki nyikubaza gutya kubona girlfriend yaje kugusupportinga bisobanuye iki? Kubona besto yaje kugusupportinga ikintu bivuze. Ikintu bivuze arabisabwa agomba kubikora ni inshingano ze kubikora. Kuza kunsupportinga kuko turasupportingana. Ariko nura mwigisha udupango nawe uje umuhaka. Arakubita ubwo arabyina ubwo umwuga we no gukina filime. Bavuga ko akinsha like ababyinnyi ngo mukora boroncha ariko ngo hari nk'umuhanzi Chris Brown Justin Dilo cyangwa se Diamond Platnumz basoye bavuga ko umuntu nta creativity mugira. Ku bantu bavuga ko ababyinnyi mu Rwanda bataya creativity icyo bivugaho. None se wabonye performance wabibonye? None wabibonye ute? Ni ibintu birenze. Ni ukuvuga ngo mpita nsubiza n'abanyarwanda ni ukuvuga ngo stage performance bitandukanye na trend. Muri kino gihe ikintu gisigaye gikora ni trend, sibyo? Nimba komasa viri gutrendinga nkayikora iranzamurira imbuga urumva binafashe na kariyeri yanjye gukora. Ariko nibigera kuri performance ndakora ibintu bitandukanye. So ni ukuvuga ngo muri kino gihe usashe gukora ibintu biri sereye kuri social media urabyirebera. Ni ukuvuga rero niyo mpamvu n'abanyamakuru namwe hasohoka inkuru mwese mukatamo yivugaho. Ntabwo wajya kuvuga ibijumba kandi bari kuvuga ibitoki. Nta muntu wareba iyo nkuru yawe y'ibijumba. So ni ukuvuga rero kuri social media dukora trend of course. Ariko when it comes kuri performance ugomba kuyigira tight ngira ngo abari hano mwebwe mwabaye abahamya bo kubihamya. So rero mpamvu abantu bavuga ngo dukora ibintu bimwe ntabwo dukora ibintu bimwe, dukora ibintu bisa nk'iby'abandi babyinyi bo ku isi, dukora ibintu bigezweho. Ntabwo uzajya gukora ibintu bishaje uzabona akazi. Nibyo abakunzi ba Titi Brown tunasoza kugira ngo tunakureka mugana urugendo n'irurere. Ni iki bakwitaga imishinga mishya ni iyihe? Babibonye nyine ko byatangiye kuza umuhanzi bamuhamagare bahamagare n'umubyinnyi. So ibindi mba ndi gukora ntabwo mba ndi kubyikorera, mba ndi gucira n'inzira ababyinyi bagenzi banjye. Uyu munsi aba ari njyewe, wenda ejo bahamagara Jojo, ejo bahamagara n'undi mubyinnyi akaza kuri ino stage ariko biciye muri ino nzira. Bakomeze bansupportinga, bakomeze banshyigikire. Ewana ndabakunda cyane, nshimiye n'abanyarubavu banyeretse urukundo rudasanzwe, ibyiza biri imbere nuko mora mvuga. Wowe na Nyamba dukunze kubabona muri iyi minsi kuri YouTube, nta projet mufitanye kuri channel za YouTube? Yego, tugiye gutangira filime. Yawe nawe? Yee, yanjye nawe n'abandi bantu. Yitwa gute? Ayisasi. Yitwa gute? Muzabimenya. Ninde wayanditse? Ni wowe? Ni Nyamba wayanditse. Bagende bakore subscribe. Nawe ntabwo nakandika, nge ntabwo nabishobora. Nanjye ngomba kuba nyirimo kubera ko ngomba urumva iyo uri umubyinnyi ushobora no kwakinga byose birashoboka. Bagende bakore subscribe kuri channel ye izagira cyayo filime bita Love Win. Niho iyo filime izagica. Yego. Ni baby art ni Jojo. Ni bose. Indukaniranye n'ababyinnyi ni bose ndabemera n'ababyinnyi banjye kandi ni cyiza cyangwa ni eminyawe ni emi kineje ni mwese. Yego. Si cyiza. Hanyuma Titi Brown. Yego. Ababyinnyi navuga ko muri aba head cyangwa se mwatangiye bino bintu. Yego. Harimo Benda, harimo wowe, harimo se na Jojo Breeze. Benda ntabwo yabitangiye aje vuba. Ni Jojo wamuzanye ngo yabitangiye. Jojo arabikomeza azana na Benda. Aha. Uko muri batatu muri zino stage zose munani ntanumwe wigeze ugaragaraho. Bivuze iki? Bisobanuye iki? Mwasubiye hasi cyangwa nuko nta kazi mwabonyemo? Zino stage zose ntawe wigeze ugaragara. Ni ukuvuga ngo njyewe akazi nahawe nako kuri finali. Yego. Ubwo n'ubutaha ashobora no guteganya kuvuga uzakora muri eshatu, uzakora muri zose. So biterwa n'umukiri ukuntu yaba yabibonye, cyane cyane ko danse ntagira kumvesinga kuri ino mihanda, sibyo? Urumva njyewe natangiye kwipanga akazi kandi mwabibonye ko public irabikunda. Nanashimira by the way Bubu na EAP na MTN muri rusange kuba barangiriye iki cyizere. By the way ni ibintu bikomeye, sibyo? Ndabashimiye cyane kuba baramaye no mahirwe nkakora kandi namwe nk'abanyamakuru gukomeza guteza umuziki imbere. Nuko nanjye mumpa no mahirwe mbere ubundi yari umuhanzi umubyinnyi mwabaga mwamushyize ku Rwanda, ariko byabaga bikwiye kuko ntacyo twari dufite tubwira abanyarwanda, ariko ubu ngubu turagifite. Hanyuma Titi Brown ndi gusoza, ababyinnyi mwembi mubona mudakwiye gutegura namwe ibitaramo byo kubyina cyangwa se kuri kw'Imana? Ndashaka kubitangira nanjye next year kuko nabonye ko dance imaze gukundwa natwe rero next year nyine biba byiza gutegura ujya gusa
gusimbuka arabanza agahera inyuma. Yego yego. Emi ukuri kumukoma byagenze gute narambiranye. Eh narambiranye. Eh ndagira ngo tubwire kukijyanye na murumuna wawe. Uvuga kutamuhereza umwanya ngo nayigaragaze. Kintu navuga zira ni family ishi cyambere ariko murumuna wanje ngiye ndamukunda. Sibyo? Nicyo kintu nabwira abanyarwanda nawe arabizi ko mukunda. Guskani nababwira ko ibyiza biri imbere sibyo rimwe tuzicara tuganire kandi ziko bizarangira bigakemuka icyambere nyine ni ukuganira sibyo ishaza burari zavaho tubyize none se suye umuvandimwe wanje erega no gukora biriya we ashaka kubikoreshwa n'umujinya ariko igihe kiragera tukicara tugahuza sibyo sibye nabavandimwe nabantu bakundana baragenda bagatezanya inkuru imbuga nkoranyambaga ejo mukongera mukababonana birana birenze birana ibintu birangira gusa cyo nge nabwira abanyarwanda urani muri umuntu wanje nkunda kuko hagati yanje nawe harimo abakobwa ndamukunda cyane arabizi nako nawe tuti wakoze cyane nawe mwakoze abanyamakuru rwose ndabashimiye cyane mwese rwose muri abantu badaje ikintu narenzaho imana ni nziza nakitanya amateka nabikubwiye ejo bundi menshi cyane so nabantu nereke ikorwa byanjye kandi hari byinshi byagezweho tugomba kwenjoyinga byabaye hanyuma izi ni show munani zirangiye experience cyukuye experience nkuyemo nuko ibintu dukora hari ukuntu butazano bigera binyeretse ko akazi dukora akagera kure kandi ntabwo tugomba kwirara nubwo kugira ubwoba bwiza butuma dukora ibyiza kurushaho ariko se ahantu munani wazengurutse ni he wabonye koko ukwiye kushyira imbaraga cyangwa se ukwiye kujya ukabasanga aho bari ukabaye imiziki yawe na hamwe pe ahubwo icyo nabonye irusizi niho batari bayirutse kubona abahanzi wabonaga ko ani kiwa kwa group performing ariko abona umuntu we yakurangariye ari no kurimba yabyibagiwe ariko byose ni urukundo naga ari kudakora so abwo binge na kwiye ngo bimu bwoba bwiza bwo kumva kubutaha muri birenzeho shozo bushize aho ruzirimo ubuno bwa kabiri ugiyemo iri yatandukanira uparakora mwakushize ubushize ari ukuntu wajya ngo narindi hasi ariko ubu ndi hejuru bishatse kuvuga bishatse kuvuga ko hari ibikorwa naza nyungu ubu hari byinshi byagezweho cyagiye bitari bihari ariko nkunda ko n'urugendo rwerekana uko umanza ari gukura imbaraga ugomba gushyiramo ya hanyuma kuva kuri season ya ku munsi wa mbere uyu ni wa munani nka krisizi inyungu wakuyemo muri bino bitaramo yaba kubyanye n'amarangamutima n'abafana bawe ndetse n'ibyanye n'ibifatika nizihe ahombe amarangamutima ya mbere nuko negeranye n'abantu banjye hari merutse nari narabona na rimwe aya kabiri nuko hari kuvama gasheri ayandi nuko ni ibyishimo na experience ko kometiriza stage kurushaho ya man ni ibyo ni bitaramo ugite unategura kujya iburayi rero iburayi bite ndakwica iburayi turanouncinga vuba ngaha igihe tuzagirayo ariko tu Chris yagiye gukora ibitaramo muri Europe mu minsi iri imbere ndabya announcing ariko ngo ugiye gutera ibuye ahujisha igisabo uvuze ngo ugiye gutaramira ahandi igisabo kijije aho urakuze nabo niko bintu ushaka kumbwira ugiye gutaramira iburayi kandi niho boss yigamba birabaye fresh ndaje tsindaje tugarire se kabisa gari rukwira mama ndaje lutus amba fresh nuko bien ndaje tugarire se yo warabyaye shaba bya ukiri muto rega buri iyo baravuga ngo abana n'umugisha uwa mu masi na mwanga hanyuma nani nani mikomaje ugiye gutaramira iburayi kandi niho boss Boss oya junior akora inaha abanyamata n'ibyishimo mbese n'umukunzi wawe umukobwa uba Krisizi nabwiye ngo nta kintu nigeze ntangaza cy'umukunzi wanjye umuntu muzi kunushugwe niwe bakundana hanyuma Krisizi ufite indirimbo ushaka gushyira hanze uragira urayagiye hanze cyangwa se izagiye hanze reka mbarobesha akantu iravuga ngo sawa murakoze cyane thank you so much hanyuma Krisizi kandi urumva ko ari kujya mu turere dutandukanye mu ntara zitandukanye rero ibihe bigenda bihindagurika kandi ikindi kubijyamo mukabisoza amahoro byo gushima Imana ni ibitaramo munani kuva i Musanze kugera hano Rubavu dusoreje mwebwe mwabibonye gute noneho muri rusange imyitwarire abahanzi imyitwarire y'abafana ni ibitaramo ubona ko urabona twari tuvuye muri za covid ubona ko ubuzima ari usanga bwagarutse neza rero ubona ko ubwitabire ni bwinshi abantu banyotewe abahanzi banyotewe event nini banyotewe ibitaramo biteguye neza bifite icyiciro runaka ku buryo mbona yuko ibitaramo twebwe byadushimishije cyane nubwo twari dufite izo mpungenge cyane nanone hari bitaragenze neza ku buryo muvuga mutumwa
ta twakosora hari ibyo ubona mwakongera imbaraga wenda taruko byagenze nabi ya icyambere nukureba igihe dukorera icya kabiri nukongera kunoza imikorere n'imikoranire nabo dukorana n'imitegure myiza y'imbizi hari bitarimo neza muri technique nabwo mvuga mu byuma ariko hari urwego rw'imitegurire twifuza kugeraho wakoze ibintu byiza kandi turabyishimira wenda nk'abanyarwanda cyangwa se abakunda umuziki muri rusange ariko abantu baryo no kuba wabona wenda wateguye igitaramo cyangwa se wateguye festival kugira ngo ushimishe wenda abakunda umuziki nyarwanda wategura n'indi bintu wenda ushobora kuba wenda byabanga competition cyangwa se kugira ngo tugaragaze wenda nk'umuhanzi mwiza cyangwa se ukuzwe n'abandi mu Rwanda kuko wahuze ubikora ahantu umuziki umaze kugera simpamya ko igihe cy'amarushanwa mu bahanzi ni ibintu twateguraga kugira ngo umuziki uzamuke ariko ahantu abahanzi bageze ubushobozi bafite imbaraga bafite ibyo bari gukora simpamya ko ubu competition yashoboka ahubwo ni ugukomeza kuzamura umuziki no kureba ko wenda ibitaramo mu minsi iri imbere byajya bijya mu ntara harimo uburyo bwo kwishyuza abantu bakabyitabira nabwo urabona turacyari mu buryo bwo gupromotinga ariko tuheza ko tugera mu buryo event nk'iyi yaba n'abantu banishyuye ni icyifuzo umujyi wa Kigali ntabwo abantu bigeze babona igitaramo iyo mwabitekereje wiki iwacu muzika festival MTN iwacu muzika festival ni igitaramo turi tuba turi gukora izajya ijya mu ntara no mu turere dutandukanye mu mujyi wa Kigali naho turi kwategura ikindi hanyuma munavuga ko kuva ku munsi kuri season ya mbere iyi ni ya kabiri isoje mu mahoro nubwo wagiye haza mutwe tuzazana wagiye uvuga hari uturere twibanzweho twanajemo kabiri muri izo season ebyiri ubutaha turagarukamo cyangwa ahandi muri mu muvinge hanyuma ikindi kujyanye n'inyungu nka bubu zo gutegura ibitaramo ibijyanye no kuzamura umuziki nyarwanda ku nyungu zawe nka bubu ni izihe inyungu ubona umuhanzi yagakwiye kubakuramo cyangwa se iwe n'umuhanzi yakuye muri ibi bintu ni izihe ku byo wari uvuze mpereye ku by'uturere uturere tuzajyamo dushobora guhinduka cyangwa tukabutungutu nanone harimo mu mitegurire dufite abafatanyabikorwa tugenda tugenda aho event igenda ibera ubwo rero nabwo ni ugutegereza umwaka utaha tukamenyaho uturere tuzajyamo ku bijyanye n'inyungu of course ni akazi tuba turi gukora inyungu zo za mbere tuvanamo nuko tubona gutegura ibitaramo byo mu ntara event nini abahanzi bakajya mu turere batabasha kugeramo bonyine muri event nini nizo nyungu za mbere turi kubona ko umuhanzi tumugeze aho agomba kujya kandi n'umuhanzi ubushobozi bari gukuramo bwarahindutse nabwo bwarazamutse hanyuma ku bahanzi liste y'ubushize yari yabanje harimo abakobwa babiri iyi ngiri baza kuvuga ko harimo umukobwa umwe iyo ubutaha twitegure abahanzi bameze bate ni bano bazagaruka cyangwa nabo bazagenda hino oya urumva umwaka utaha uzagenda abazajyamo kuko bizavarwa n'ibyintu abantu bakoze n'ukuntu n'ibikorwa cyangwa nicyo twagendeyeho ariko bizahindagurika ushyiraho icyizere cyane ni wowe mubona babanje nta n'umwe ubu wenda umuntu yakwibaza hari aho mwageze imvura ikagwa ikirere kigahinduka rubavu imana yatanze umugisha kuri mwebwe nka EAP n'abahanzi muri rusange mwabyakiriye ute murumva bumeze mute turashima cyane imana ya rurema n'ikora byose yatumye ikirere kigenda neza umucyo uba mwiza igitaramo kigenda neza cyane twabyakiriye neza kandi byatunejeje buri kintu cyose kiba kigira negativity na positivity mu bintu byose mwakoze like by now iki gitaramo kibaye cyangwa se ibyo mwakoze muri uyu mwaka positivity mwabonye cyangwa se negativity ni izihe kabiri abantu n'ubu ngubu baracyatubaza bati mu bitaramo byose byabanje akenshi kuba mufite umuterankunga umwe ubu ngubu babaye babiri ariko umubare w'abahanzi uragabanuka kuki ngo mutongereye abahanzi kandi ubushobozi bwariyongereye ntabwo tugendera ku baterankunga wenda ibitaragenze neza n'ibyagenze neza byagenze neza pe ibitaragenze neza nuko ni igihe twateguriyemo cy'imvura hakaba hari umuhanzi umwe utarapafominze kubera ikirere haraje umuyaga mwinshi dufata icyemezo cyo guhagarika event tubona ko haba impanuka iyo ari yo yose hanyuma turabihagarika nicyo tubona hanyuma ku cyo wari ubajije cy'abaterankunga abahanzi bakiyongera cyangwa bakaba bakeya ntabwo tugendera ku bwinshi bw'abaterankunga tugendera ku mitegurire kuko uko abaterankunga biyongera ni uko nabo hari ibyo basaba kugira ngo bagaragare murabona dutanga ibihembo tuba dukorera byinshi bitandukanye kandi ikindi ureba igihe hari ibyo abaterankunga basaba
hari n'igihe dukoreramo ni event bakumanywa nago tugeze mu majoro cyane kubera ko abantu bavuye ku misozi itandukanye baba bagomba gusubirayo bigatuma rero tugira amasaha make uko abanzi baba benshi niko baperforming umwanya mutoyi habe na complaint y'abafana batubwiye bati ni gute mudu manzi minota 10 ni benshi cyane mu bagabanye mudu y'abacyo ariko bagaragare ubona ko umuhanzi arimo araperforming koko akanezeza abafana be Bobo abantu benshi bakunze gushimira itafari washyize ku ruhando rw'umuziki nyarwanda hari igikorwa amenyereje abanyarwanda ngaruka mwaka ku itariki ya mbere umwaka utangira abantu uraba kizaba East African Party buriya yashoje urugendo rwayo turimo turakora ku zindi project hari project turonchinga umwaka utaha izindi muzamenya nazo zizaba ziri ndende nanone ibivuga ko konseri ya Mbonyi afite muri Stade Amahoro ariwe uri kwitegura nibyo oya nabyo nzi murakoze cyane murakoze